Niba ukoresha WhatsApp ushobora kuba wabonye kano kantu, ndavuga kano ariko ntusobanukirwe icyo kavuze. Kano kantu rero iyo ugakanzeho ugiye kuganira n'iyo bita Meta AI cyangwa se Artificial Intelligence yakozwe n'ikigo cya Meta kinafite Facebook. Iki kigo kikaba ari icy'umugabo bita Mark Zuckerberg. Iyi Meta AI rero nta nibo bafite WhatsApp, rero niyo mpamvu bashyize iyi AI no kuri WhatsApp. Nawe uri kubona ko iyi AI maze iminsi ndi kuyikoresha, mbere na mbere mu kanya nayibajije ati hello how are you, ihita insubiza, then noneho ndayibaza ati good, I just want to ask you how to write a job application letter. Simpereza ibyo ngomba gukora ndi kwandika job application letter, noneho ihita impereza n'icyo bita sample outline cyangwa se template. Noneho mpita nongera ndayibaza ati wampereza steps 10 zo kwandika igitabo, irazimpereza zose. Noneho ndayibwira ati can you translate it in Kinyarwanda. Yabanje kubitranslatinga mbona n'ikinyarwanda kimeze neza, ariko nyuma y'amasegonda make ihita ibihanagura imbwira ko idashobora kuvuga ikinyarwanda kano kanya, ariko iri kubikoraho. So noneho nakomeje ndayibaza, nayibwira ati how are you doing, mpita yibwira ati nkiririye interuro mu Gifaransa. Nabikoze ni kugira ngo nkwereke uburyo ushobora kuyifashisha mu bintu byinshi bitandukanye, aho umuntu ashobora kukwandikira Igifaransa utakizi cyangwa se ashobora kukwandikira Icyongereza utakizi, ugahita ubikopiya ukaza ukabishyira hano muri Meta AI, then noneho igahita iguhereza ibyo ushobora kugira ute kumusubiza. Ikindi wamenya ni uko iyi Meta AI idasoma izindi message wagiranye n'abandi bantu kuri WhatsApp. Ibika message wagiranye nayo ubwayo, ntabwo ijya mu zindi contact ngo isome message mwageze ute mwagiranye. Tugeze mu isi ya AI, ni ugutangira kuyikoresha ibintu, noneho ibintu byatugoraga tukabikora mu buryo bugize ute, mu buryo bworoshye. Niba wabonaga iyi Meta AI rero ntusobanukirwe icyo ari cyo, iyi niyo bita Meta AI ikorwa na Meta cyangwa se kino kigo cya Mark Zuckerberg. Kana subscribe ubundi nkomeze nkwereke ibintu by'ubwenge.